Iribaca rero ni inyandiko. Ariko muri wowe harimo irihe uretse nibuye ubujapani bwacanye imyaka ingaho muriro wa Kongo wagize ngo ubutaka bw'u Rwanda bwagiye atari igihano baduhariye ayo mahoro tuyagira turi mu ntambara tuyagira turi mu nkambi z'impunzi ayo mahoro tuyagira turi mu byago tuyagira ku munsi wa divorce twagiye kuyisinyira tuyagira ku bitaro twabyaye tugapfusha tuyagira usigaranye ruhinja nyina yapfuye ayo mahoro abonerwa muri Kristo Yesu twebwe tunafite ubuhanuzi reka twerure kwagakiza kazakwirise gaturutse mu Rwanda. Oh yes, yego. Uvuye muri Afrika noneho yose tuje ugeze mu Rwanda. Ijwi ry'umukanguzi. Yes, twongeye kubasuza nshuti mudukurikira umunsi kundi. Ni ku ijwi ry'umukanguzi ni kuri Nkunda Gospel. Tubashimira ko uyu munsi mwahisemo kurikira cyangwa se gufungura ikintu kiganiro ibiganiro byinshi wari ufite gufunguramo mpano nisho wari ufite gusura tugushimiye ko uyu munsi wahisemo kudusura uyu munsi twongeye kugaruka nyuma y'igihe kingana hafi nk'ukwezi ngo ndabwira ko kuri Nkunda Gospel ukwezi kurenga rwose uyu mugabo twaramubuze byose nimo dushinze ko tutamushatse cyangwa tutamubazaniye ku bibazo mwari mwabaje bamwe na bamwe mwabonye tudashubije mukagira no kubirengagiza gose murabizi ko duhari ku bwanyu muvuze ngo dufunge twafunga ariko twabanza kubaza Imana turakwakiriye mutumishi murakoze cyane iminsi myinshi kabisa yego haciyemo iminsi ariko abantu bakuri Nkunda Gospel batumva ngo mwaratubuze Bobo ntababeshya dushakira aho ari ariko aho turi natwe tuba tubona ko duhari Reka tete ifasha nk'ukuri bugiye nta yamenyetso turabona. Uyu munsi twongeye kugaruka turuze kuganira ku ngingo nyinshi zitandukanye ariko reka dutangirane n'isengesho tukwakire dusenya dutangire. Mana Data twese uri mu ijuru Imana y'agakiza kacu Imana nyir'ubuhungiro bwacu turagushimiye. Waduhamagariye muri Kristo Yesu turakwitaba uduha inzira yo kukwizera tumaze kukwizera uduhindura abana mu rugo izina ryawe n'irishimo uyu ni umwanya wo kugira ngo tuganire n'isi yose impamvu y'ibyiringiro byacu kandi twungurane ubwenge n'inama dufatane amaboko muri uru rugendo rujya mu ijuru kugira ngo hatagira uwacu n'umwe ucogora ahubwo imbaraga ze z'ibizacu izacu zubize kugira ngo iza Kristo abe ari zo zidushoboza turagushimiye bana natwe umuntu babaye udukurikiye muhi byishimo turabyatuye kandi umuntu uri mu ngorane n'impinduka mbi ziri kumubaho mu buzima umugisha w'Imana umugaragareho kugira ngo agire ihumure rigwiriye kuko Imana ibishoboye tubisenze kubwo umwami wacu Yesu Kristo none n'iteka ryose amen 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 mutumishi naye makuru mashya mwari bumeze mute ku bantu bakurikiye ari inshuti zanyu bashaka kumenya ko mwari mumeze n'amakuru mashya uretse namwe kuri Nkunda Gospel no ku ijwi ry'umukanguzi ntitwa duherutse bijya bibaho ko hari igihe umuntu ahuga ariko byose ari iby'ubugingo n'uyu mubiri ko nta gicumuro nta n'ibyago byaduhugije hanyuma mu minsi ishize tutabonana cyangwa tutabwiriza ubugingo n'ubuzima n'umubiri ni muzima iyo tuvuze tutabwiriza wenda ni kuri izi mbuga nkoranyambaga cyangwa ngurukana bumenyi ariko ahandi nibwira ko twageze ibihe byiza byo kubana n'umwami yego ndakwakiriye uyu munsi uze kuvuga ku ngingo zitandukanye turi buze cyane kwibanda ku bintu twavuze ubushize ariko tubivugaho hari ibindi baze abantu babajije nyuma aho nitwabona ko tubisubiza turi buze kubisubiza tuvuge no kubindi mubiriho uri mu bantu Imana yahaye ubwo bwenge niyo mpano yo kubasha kubisobanura no kubihuza kugira ngo abantu barusheho gukanguka no kumenyaho ibintu bigeze cyangwa byerekera kuko ntekereza icyo tuba tugamije nawe ntacyo tuvuga tugamije gukura abantu umutima yego cyangwa guhabya sico kinyarwanda cyiza ibyo tuganira tuba tugamije ko wenda abantu bakanguka bakamenyaho ibintu byerekera uyu munsi
mu kiganiro gishize twakoranye mu kwezi nibwo yagushize njyewe nari nagiye titire inavuga ngo mureke gusengera amahoro ahubwo muyatange ariko iyahubwo muyatange sinayishyizeho urumva ni impamvu nyine zo kugira ngo bano bantu babanze kureba tubakurure ariko nabo bajye batubabarira ako kantu je nakamenye nawe ntibakabidushinze kuko nibo batugira aho ngaho mbese ubona tugize ati inyigisho nziza ntago bayireba ya evangelist Anicet Niyomugabo ni bangahe bayireba ntago bareba rwose nuko jya tuvuga ati noneho abivuze byose ati undi muperezida ugiye gupfa muri Afurika cyangwa ku isi nawe arahari ibyo ntimuzabibona kuri izi mbuga zombi ariko rwose icyo tuba tuvuga ntimugategereze ko tubashitura tubakanga tugira dute kugira ngo ibimuze ibiganiro tuba twabahaye mu birebe ubushize twari twavuze ku bya Isirayeli na Irani ariko nyine muri uku kwezi cyangwa se muri uku kwezi kose hawe muno n'ibikomeye binarenze n'ibyo dutekereza ndumva ku cyumweru niba atari ku wa mbere aribwo humvikanye inkuru n'uyu munsi ikiri gutera abantu ubwo batare bamenye ikizavumbukamo cyo gupfa kwa perezida wa Irani kwa minisitiri w'ubanye n'amahanga n'abandi bantu ngo barindwi bari kumwe nawe ego urumva ibyo bintu kuba ku gihugu none cyari kimaze iminsi kiri gushotora kitabanye neza n'ibindi wenda uri buze kubitubwiraho n'icyo bishatse gusobanura si ikintu cyoroshye ego hari n'abantu numvise bavuga ngo kiriya ngo biramutse bimenye ko kwande n'ukwande gushobora kuba kurimo ngo yaba intangiriro y'intambara gatatu y'isi ndi kuvuga ibyo numvanye abantu ariko uyu munsi wenda nkawe akenshi ubifite ubumenyi cyangwa se ushobora no kwabihuza n'ibyanditswe uri buze kudusobanurira wowe ukimara mbere y'uko nza kuza kujya mu bibazo bano bantu babajije ukimara kumva iriya nkuru bo njyewe ntabwo numvise iriya nkuru ngo inkuru umutima cyangwa nikange nta gitangaje cyari kirimo kuri njye kuko ubundi iyo umuntu ari mu ntambara atanga iminyago y'intambara twagiye tubisobanura ariko burya nabo bari umukandida wo gupfa iyo umuntu ari mu ntambara burya ntawe uhakuriza itamurya kandi nubwo zigira ubuki burya zigira n'urubori iyo rero umuntu wishimira kurya ubuki wenda abubona mu gikombe agira ngo umuvumvu ntiyigeze ahura n'urubori rwazo ruba ruhari rero ntago mbo nta makuru bifiteho nta n'ubundi bucukumbuzi nta n'ukundi kubikurikirana biriya nigeze mbikurikiranaho by'urupfu rwa perezida wa Irani nabyumvise gutyo bisanzwe ko ari impanuka yabaye y'indege yarakurashinze nyine bigenda kuriya nta kindi kidasanzwe bifiteho nta naho mfite kubihuza na bibiliya ko uriya ntari no mu byanditswe byera ahubwo igihari ni kimwe abavuga ngo byaba intambara y'isi ya gatatu ubundi sinzi impamvu abakristo batinya intambara y'isi ya gatatu nibyo ntawe ukwiriye kuyitinya ntekereza atari umukristo cyangwa se atari ugutinya umuntu wese ntawe ukunda intambara kandi iyo wumvise impuha zayo cyangwa se iyo uvuze ngo ntawe ukunda intambara uba ubivuze mu marangamutima y'umuntu ariko nta ntambara ibaho idakerewe tujye tureka kubeshya nyine niyo mpamvu njya nkunda gukwepa ibi bintu biri politiko barababeshya ngo nta muntu ukunda intambara kandi barabizi ko insinzi zabo zituruka mu ntambara sibyo hari abantu bazikunda ubundi iyo inzovu y'ibyatsi byumva imirindi y'inzovu birahungabana ariko ibiguruka ntacyo biba hari abantu rero bibera mu kirere batikanga imirindi y'inzovu sibyo abo bazamarwaho n'ukuboko kwa Kristo byose birashoboka bazakurwaho n'uko banze Imana rero icyo nshaka kuvuga ni iki intambara y'isi ya gatatu njye sinyireba nk'intambara njye sinyireba nk'intambara mbere y'uko uyijyaho gato nyuma ngo uce mu ijambo ugukomeza abantu bayikanga yaba n'abakristo bayikanga
ubundi ni ibintu bitegerejwe nk'ibizaba cyangwa ni kwa ni cyacyuka gusa cyo gorana ubwo batisana isahaba hari ikintu ni ikintu kizaba wenda mu myaka runaka abantu bagitegereza nk'ikintu kizaba cyangwa ni bwa bwa abantu bahura namwe bati ntambara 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 ngusubije kwa mu politique nakubaza ngo ubundi ntambara ni iki ko ari ntambara nyinshi turwana akabizo duhura nazo tukazirwanya tutazirwanya hakaba ni ntambara zibera muri twe ubundi first of all umuntu yarakwiriye kwirinda iyo muri we kuko ari gituma amahoro yanyagwa naho yingiza krewa namaboko yabandi abantu baguma bikanga no gutakaza amahoro n'ibyiringiro ikintu utazagiramo uruhare mu kuba kwacyo no guhagarara kwacyo kugutwarira umwanya ubukimuye kuri firidi ubugikuye muri zone ntambara izaberaho ukagishyira muri wowe ni bimwe njya nkunda kubabwira ko uyu munsi abantu ntibakigenda mwisi ahubwo isi isigaye igenda mu bantu abantu bakutse umutima bameze nk'abatakaje ibyiringiro by'umwami wabo ariko reka mbabwire ngo ni muhumure ko intambara nubwo mwebwe mu bari ya gatatu hari n'igiye kuva ku ntambara y'isi ya kabiri hari abantu batararuhuka bahora mu ntambara cyane hari ibihugu bitari byabona amahoro hari ibihugu bitari byabona amahoro iyo muvuzi ya gatatu rero bo bayirimo ni ibintu bigenda nabyo ubwabyo bibatera urujijo bashaka iyihe yindi ko bo bayirimo hari ibindi bihugu biri mu ntambara ahubwo kuvuga ngo ni yisi muri rusange izabirwanya iki ku ruhande rw'abizera tuzayiburiramo iki kubura umubiri mu ntambara ni ibisanzwe abantu barapfa nta ntambara itagira abapfa nta ntambara itagira abakajorite nta ntambara idasenya ariko noneho izabigendereye iki ku ruhande rw'abakristo igihari nuko umukristo agomba kurwana intambara nziza ariyo ntambara yo kwizera barwanya imitekerereze ya satani gushyira mu bikorwa ibya kamere no gukora ibyo umubiri ushaka bitafitanye isano n'umwuka iyo niyo ntambara dukwiriye kurwana ariko ndagira ngo nkubwire mwene data Bob intambara y'isi ya gatatu sinzi ngo izaba ryari sinzi ngo ntizaba ariko icyonzi shobora kuba iya gatatu ashobora kuza iya kane n'iya gatanu ariko icyonzi nuko Kristo ari buzaca intambara zigashira rero nsamara yizinze iyo ntambara y'isi ya gatatu ni ukuri ni muhumure abakristo ni muhumure n'abandi baduteza amatwi ni mukomora ibyiringiro kuri twebwe ko ntabwo mpumuriza umuntu muhi humure kandi humure ryacu ni Kristo keretse ahumurijwe n'amagambo abizera tumubwiye ariko kandi kugira ngo ugire amahoro no kwakira Yesu umwami n'umukiza niyo mahoro kuko ayo mahoro tuyagira turi mu ntambara tuyagira turi mu nkambi z'impunzi ayo mahoro tuyagira turi mu byago tuyagira ku munsi wa divorce twagiye kuyisinyira tuyagira ku bitaro twabyaye tugapfusha tuyagira usigaranye ruhinja nyina yapfuye ayo mahoro abonerwa muri Kristo Yesu ni amahoro atagira urufatiro ku bintu bigaragara birini bitakinze ku muntu ni amahoro akomoka muri Kristo isoko yayo amen amen ukiri kuri icyo kintu cya Bibiliya wenda kintu tuzagarukaho cyo nitune kigarukeho hari inkuru yasohotse mu byumweru bitatu bishize no minsi ndabona ikinyamakuru ko kitwa Yes Today cyarabyanditseho abantu ashaka batabimenye ariko uyu munsi babimenye numvise hari nibyo ubiziho gato ariko hasotse inkuru ivuga yuko muri sena ya Amerika bari gutorera itegeko bari kwiga ku mushinga ubwo w'itegeko rishobora kuvuga yuko Bible iri irigo cyangwa se ubwo bibiliya yo guca bibiliya mu magambo make nda kugira ngo tubyumvikanishe abantu babyumve mu kinyamakuru cyitwa US Today hasohotsemo inkuru ivuga ngo banning the Bible would be an constitutional fact check urumva nyine ni bitandukanye abantu batandukanye ari kugenda bandikaho kino kintu sinzi ne wari waracyumvise cyangwa ugifite amakuru wenda kuri nkunda gospel nibishya ariko ku ijwi ry'umukanguzi twarabibabwiye twarabibabwiye tubwira abantu mudufashe dukreye uburyo tubigisha bibiliya kuko izi dufite zo mu nyandiko zigiye kuvaho azasigare nibura zo mu mitwe yacu twe twabibwiye abantu kera bibiliya babanje kurwanya bibiliya ubundi intambara ya mbere yo kurwanya bibiliya zageze bakera abantu baca bibiliya
nge simbafata nk'abantu bayirwanye. Daimoni iri muri bo ikora imirimo ya kamere bagaca impapuro. Ubundi umuntu wa mbere urwanya Bibiliya, nanjye narwanya kandi ndwanya, ni umuntu yiga akayigisha nabi. Kuko uwo abahisha abantu kuri akuzi. Cyangwa n'uwayihishurira n'uwayihishurira kukuri ariko ntakuvuge. Ntakuvuge, n'uhishurirwa ukuri kwa Bibiliya ntakuvuge. Bibiliya iravuga ngo uzi gukora neza ntabikore, bimubera icyaha. Bwa mbere bakereye amashuri bigisha abantu Imana mu buryo bw'imitekerereze y'umuntu. Teoloji. Mbo ariko si teoloji yose. Teoloji yose simbi. Ego. Noneho bwa kabiri barwanya umwuka. Torero rirabyakira tubifata ko ari ugukoza isoni abantu batwereka ibyo abahanuzi bakora bibi, tubibona nk'aho ari bibi, kandi twagombaga gufata ishuri ry'abahanuzi nk'uko ba Eliya na ba Elisa bari babafite. Ese wamugana ayo mashuri yo ntabaho? Amashuri ahari y'abahanuzi abigisha guhanura no kuvuga indimi, ariko yaba Elisa na Eliya ntabwo yigishaga abana guhanura, ahubwo yigishaga abahanuzi imyitwarire. Ntiwibuka se ko bahanuriye shebuja? Baramubwiye ngo uyu munsi Eliya ari bugukurwe, aravuga ngo ndabizi ariko nimuceceke. Naho barererwaga ishuri ry'ubuhanuzi bigaga ubuhanuzi buzaba uko ubuhanuzi buzagenda bukurikirana uherekane rwabo, mutagira ngo nabuzuraga umwuka bagahanura nubwo babaga barimo. None uyu munsi dukereye ishuri ry'ubuhanuzi bazana abahanuzi gusa, ari nacyo kibazo kiba mu madini ya Gikristo, reka mbyite gutyo. Rero umuntu mubi ni umuntu uvuga ngo Imana iravuze itavuze, ni umuntu uhisha ukuri kwa Bibiliya akuzi, ni n'umuntu ukurwanya kugwa gukoreye mu muntu atemera cyangwa kuvugiwe mu muntu atemera. Undi muntu mubi burya ni umuntu ufata ukuri kw'ijambo ry'Imana akarikompara n'urugero rwo kumenyekana k'umuntu rivuze. Ubwo ari apotre nibyo, ubwo ari bishop nibyo, ubwo ari kardinale nibyo, ubwo ari papa cyangwa musenyeri nibyo, ariko ubwo ari umuntu wo ku muhanda mbonyaho sinzi. No, bakarigenda barifata barihuza n'icyubahiro cy'umuntu n'ubwenge. N'ubwenge exactly, bakabikura uyu yarize byagenze bityo. Ndagira ngo mbabwire ko ijambo ry'Imana ntirikomera rikomejwe n'icyubahiro cy'umuntu rivuze. Rikomera kuko ryo rikomeye. Nta nubwo ryemerwa riturutse mu kanwa k'umuntu rivuze. Ryemerwa kuko ari ryo kwemerwa. Rero ibyo bintu nibyo babanje kwica mu mitwe y'abakristo, kugeza ubwo uyu munsi abakristo bubaha matitre kuruta agakiza. Kugeza ubwo umuntu aba ari umupagani tubona imbuto ze, ariko kuko ari pasteri ntavugwe, kuko ari apotre ntavugwe. Kugeza ubwo agukorera amafuti ukajya ugwa umumubwira ngo mushumba nibyo ndiyo, twabaye abidishyi. Ego mwidishyi. Nibyo abantu barimo, ku buryo umuntu akora ikintu wowe ntago ubizi, unabimenye wabimenya gake, ariko dufite bene data bafite amachannels ya YouTube, bafite ubuhamya bw'abapastori bari kuri social media bibirara, sibyo? Dufite ubuhamya bw'abantu bajyayo bamaze gusangira indaya bajya kuri izo No, dufite abantu baza hano baje guhanura ibintu bibakura umutima, bakaza kwikorera amapuranka n'ibiki. Noneho ibyo bintu bwabyo abakristo bakabifata nk'ukuri, niho watangiriye. Ku buryo ubwiriza ijambo ry'Imana abantu ntibaryumve. Dufite n'abandi bantu, njyewe hari umuntu n'umubwiriza butumwa ariko wavangiwe, buruko na prodinze ikiganiro, hari igihe ajya muri titre muri comment agatanga comment ati ndafashijwe urika da niba yanavuga icyo ahita areba kuri titre akagatukana akagira gute akavuga ibyo ashaka kuvuga. Hari ama titre, ari ama comment njye bajyaga bambwira ngo ujye uzisiba.
ntacyo bimbwiye. Umuntu kanura adashishoza wese aratokorwa. Umuntu uza kuri social media nabi nyina yanduriraho. Ariko dufite abantu bateye batyo kandi dushaka kumva mu ijambo ry'Imana. Ubusa akaba ari umuntu urigabura. Kandi gabura ibyera. None se twamaze gupfa. Already Bibiliya muri twebwe ntibamo. Ariko turayigira. Dufite inyandiko. Iyo dufite Bibiliya nk'inyandiko usanga abakristo ari nabo bazahura n'ibibazo bakanagwa mbere ajya gusoma ijambo ry'Imana agasinziriza akavuga ngo mana ndasoma ku murongo wa kabiri ari muri situation runaka agahita bumbura ku murongo wa kabiri mbumbuye ni harimo imirongo ibiri mu buryo butatu Yeremiya 14 murongo wa kabiri haravuze ngo ibuyuda haraboroga mu marembo yaho abantu bararaba bicaye hasi bicaye hasi bararira ibaze n'ukuri kw'Imana nahandi nahandi 15 haravuze ngo niba kubaza bati tujye nawe uzababwira uti uku ni kuwiteka vuze ngo abakwiriye gupfa bapfe nabakwiriye inkota barimbuzwe inkota kandi abakwiriye inzara bicwe n'inzara nabakwiriye kujyanwa ari imbohe bagenda ari imbohe undi murongo wa kabiri haravuze ngo ahangaha ntuzahashakire umugore kandi ntuzahabyarira abahungu n'abakobwa atuko numba wagira ngo wari wabiteguye numba umuntu yasomye ibyo ahita avuga uti kwa cinara Yesu kitoka dayimoni utirisi ryanjye kandi ntiryanditswe mu uwo mwanya wabumbura reka ndebe kuri karindwi kandebe ago hadi karindwi haravuze ngo kugira ngo biringire Imana kandi batibagirwa ibyo Imana yakoze ahubwo bitondera amategeko yayo ati amen uti Imana ivuganye nanjye uturakoze Mana aho ni muri Zaburi igice cya 78 murongo wa karindwi abo bantu basoma Bibiliya batyo bayisomesha amaranga mutima igiza bidahari y'inyandiko bayikuyeho bazagwa kabiri dufite abandi bayirambika ku barwayi kayirambika ku muntu toka dayimoni uzi icyo ubukoze ntaho ubutaniye na wa muntu wanditse ni igitekerezo simuzi ni ukubyumva wanditse isengesho ku rukuta kubera akazi agira yabyuka gatungaho turisome ndarisenze akigendera urisome uti isengesho ndiririye uti mana risome uzi gusoma uti ndasenze agahita yigendera umuntu muri mwe nta uratinyuka gufata icyuma kuto umushyo ari n'abawita indiga cyangwa igiso ehire kiso ntimurayifata ngo murambike ku runyanya niyo rwaba ruboze icyuma ntikirukata gikenera umuntu ugize gute ugikoresha niri jambo ntirikora ridafite uwo riri gukoreramo iri baca rero ni inyandiko ariko muri wowe harimo irihe Dawidi yaravuze ngo nabiki ijambo ryawe Mana mu mutima wanjye kugira ngo rindinde nta gucumuraho rero Amerika irayica ibyo byo nta nubwo bari kubiganiraho n'ukugira ngo babihe ubugorora ngingo bw'ibyireguzo ntabwo bari kubyiga ngo bazabice ntabwo bari kwiga ngo bazayice icyo cyo bamaze kucyemeranya ahubwo no gushaka facts exactly no gushaka ibimenyetso nibyo kusobanura yes nibisobanura kandi nubwo babishyize kuri Amerika ntabwo ari Amerika ni Isiraheli yabikereye guca isezerano rishya ni Isiraheli yarikereye kuko Amerika nta kintu yatunga urutoki ku mana y'Abaheburayo Abayuda batabigize mu ruhare ibinashoboka kubera iki Isiraheli idashaka isezerano rishya rirabatuka icyo ngicyo ubwo nicyo umuntu yakibaza ubundi Amerika ishaka iki kuri Bibiliya yayikoze iki yayikoze iki cyangwa se niyo Isiraheli uvuze wenda yayiri inyuma Bibiliya yayikoze iki ko yitu uzi ikintu bitwaje yigisha abantu kwigira uzi ikintu bitwaje bakora iryo
tegeko se ngo isezerano rishya ngo ribuza abayuda uburenganzira bwabo. First of all, rituma Imana iba rusange. Yego. Yari umwihariko ku bayuda. Ku mwenda wa King Israel watabutsemo kawe ngo umuntu wese yigerere. Icya kabiri, Yesu ari ku musozi wa Yerayono. Yaravuze ngo Yerusalemu yaba waruzi igihe cyawe cyo kugendererwa. Cyo kugendererwa. Arongera aravuga ngo ntawe yari izasigara. Bigeretse ku rindi. Ubuhanuzi bwose busenya Yerusalemu nigeze mbivuga muri amureye iminga mbabwira ko Yesu ari we wahanuye isenyuka rya Yerusalemu aranarikonkiriwe arifatira umwanzuro. Ni Yesu wabikoze. Aravuga ngo yaba waruzi igihe cyawe cyo kugendererwa. Baravuga ngo wisha abahanuzi bagutumweho ubonye ishyano muhagarare mu madugu. Isezerano rishya rikongerera igahita ryerekana ko abayuda aribo bishe Yesu. Ibyo ubwabyo ni igitutsi. Baraharabitswe bishe umwana w'Imana. Ikindi, ntidusenga icyubahiro cyabo, dusenga Kristo. Amategeko yabo agahita acika intege. Yego. Kandi bo bayoboje amategeko 10 ya Mose na 603 y'abafarisayo. Yari 613. Icumi ya Mose. Yego. Bayashyiraho akaba 613. Abafarisayo bayashyizeho mu rwego rwo kwikura ku gitugu cy'Abaroma. Harya ubwo icyo bagamije nuko umuntu wese amategeko yubahiriza. Kandi noneho ntibashaka ko ntago bashaka ko tubwiriza Imana yabo. Barashaka ko twese duceceka bo bakavuga Imana yabo. Kandi ntibemera Yesu umwami n'umukiza. Barajye kuvuga iyihe se? Bategereje ko avuka. Ubwo baba bari kuvuga ni iyihe? Ni Imana y'icyo gihe y'amategeko. Barabwira imwe mu bababwira mwabasuye. Baravuga imwe babwira nyine mwabatemberereye. Mwifurize Yerusalemu amahoro. Kandi Yesu yaravuze ngo ntawe rizasigara rigeretse kurindi. Njyewe njya nibaza abakristo nagahuka ari ku maso ni ukutabyumva. None se Zaburi iravuze ngo Yerusalemu abagukunda bakwifurize amahoro. Yesu ahageze aravuga ngo Yerusalemu ubonye ishyano. Hari ubwo se birivuguruzanya? Ntabwo ivuguruzanya. Icyo gihe Dawidi yifuzaga amahoro y'i Yerusalemu. Yesu ahageze ahabona ibyaha ahasohoreza uburakari. Bagiye kumubamba ntibamushyira i Yerusalemu baramusohora bamuzana gato mu gice cya Palestine bamuzana i Gorigota. Kumusohoramo byari bivuze iki? Ubundi igitambo batambiraga abantu rusange nticyatambirwaga i Yerusalemu. I Yerusalemu cyabaga ari igitambo cy'Abisiraheli gusa. Noneho kumusohora mu murwa bo bibwiraga ko ari ukugira ngo amaraso yatameneka mu murwa i Yerusalemu ikavuma. Ubwo se bivuze ko kumujyana hanze bifuzaga ko icyo gice agiyemo ari bari basohoye ikivume i Yerusalemu. Naho kijya akaba ari wavumwe. Noneho ageze inyuma y'umudugudu yavuze amagambo akomeye. Namwe abarushye n'abaremerewe. Ubwo babanda sanze hari. Exactly. Yego. Muze munsange. Munyigireho kuko ndi umugwaneza. Mutwaro wanjye nturemereye. Yavuze amagambo arindwi abateoloji bajya bakunda kuyadeveropa simatinda. Rero ibi bintu guca Bibiliya. Abantu kandi nisegura abantu batagira ngo twaganira iki kiganiro twapanze ko ari byo tuvuga. Ntabwo nari nzi ibyo uri bumbaza. Uretse ko aka kantu nako atari sawa. Guca Bibiliya. Buriya no gutegura nabyo si byiza ubundi. Buri ibintu byinshi bijya gupfa bibanza gutegurwa. Abantu banabyumve ko kuri izi mbuga ibintu byinshi ubona byashyushye biba byateguwe. Okay. Ngero akenshi nirinda cyo koza nakubwira teme. Ariko ndinda kujya muri detaye ngo dutegure. Guca Bibiliya rero bitwikirengwa icyubahiro cy'Abisiraheli. Ngo kuko biri gusebya Abayuda. Bazabigeraho. Kugira ngo bace isezerano rishya. Ariko nyirizina si cyo bashaka. Bashaka gukamura abantu mu ijambo ry'ubugingo. Bazi icyo rimaze se? Eh? Kubaryizera. Mani hora. Kandi bo bataryizera.
Bob warize umuntu wa mbere wavumbuye Amerika harya mu mwita watuye muri Amerika. Menya yaraturutse muri sinibuka ariko yaraturutse menya mu Bwongereza gutyo. Nibyo se burya Amerika n'abahinde bayituye bwa mbere. Eh. Uwo bita Christophe Colomb. Yego. Ese twarinzeruka mu bakano wa secondaire sinazibukaga. Okay. Aba nawe warahageze. Noneho icyo nshaka kuvuga ni iki? Uzi ko Amerika iturwa yatuwe n'abantu bari bameze nk'abari guhunga Roma cyari igihugu cy'ububyutse. Abantu bazi histoire barabizi. Ntureba ko tujya tuvuga ububyutse bwa Pentecote tukavuga uburyo ADEPR yagize ububyutse mu Rwanda. Buryo ububyutse tuvuga ngo ni ubw'abasuwede, ntabwo ari abasuwede babuzanye. N'abagabo bateranye bari muri Amerika. Baba metodisti. Rero nitsa kugira ngo tutaza kubikamura bikame nkashi mugani wa munyarwanda. Icyo nshaka kubwira abantu baduteza amatwi. Hari imiryango yagiye izimira, umuryango wa Jideho watangaga Bibiliya isezerano rishya gusa. Bari bafite impamvu. Kabiri. Abateologe baricaye bahuriza kuri Bibiliya imwe izasimburiye Bibiliya irimo isezerano rishya yamaze kwandikwa kera. Oya. None si ibi byose ko biri kuba twarabibabwiye mbere n'ubu kandi uracyavuga hoya. Nese byamaze gutegurwa. Bibiliya izasimburiye dufite yamaze kwandikwa kera. Yarateguwe yararangiye. Nka za zindi sinabonye ngo zitwa za Queen James Version zimwe ngo ngo kugira ngo za mubyeyi wa twese uri mu ijuru atari ngo data ntacyo bitwaye. Numvise agace gato sinayisomye ariko numvise agace ntacyo bitwaye. Umugabo nawe ni ngo kugira ngo uvuge ngo data wa twese uri mu ijuru ngo kuki uri kuvuga data kandi ababyeyi bose ari bamwe ngo bavuze mubyeyi wa twese uri mu ijuru. Ikingenzi ni ishyaka ry'umutima ariko wumva ikintu baba babigendereye bashatse gushyiramo jenda. Bashatse gukora ikintu kiri neutral kidafite igitsina. Nuvuga umubyeyi nturibuze niba ari umugabo cyangwa se umugore. Bagamije kugira ngo bazacengere bagezeho nyine bagaragaza ibya jenda nyine babihanagure bagaragaza yuko umuntu ashobora gufata igitsina ashaka n'iki iyo mitekerereze yose. Urakoze gusobanura iyo objective yabo. Ko umuntu ashobora kwiha sex runaka ashaka aba transgender harya niko mubita. Okay. Ibyo byose bifite izo ntego. Ariko ndagira ngo mbabwire iki. Umuntu wagambiriye ibyo ni umuntu ugira ibitotsi, ni umuntu urwara, ni umuntu unanirwa, ni umuntu upfa, ni umuntu usinzira, ni umuntu ucika intege, ni umuntu w'ubusa. Ariko uwatumye iki gitabo cyandikwa. Ariko azabigeraho. Ni umuremyi wa byo. Reka kandi azabigeraho. Hari ibintu mutaza abakristo mugomba gukangukaho. Izi Bibiliya ntabwo ari ubuziri kurwana. Hari abantu bagenda bakagura icapiro ryose rya Bibiliya. Noneho igihe bagiye muri vacances kuruhuka bakajya mu farm house byabo ibizu baruhukiramo biri inyuma y'imiji bagafata icyumba cyuzuyemo Bibiliya bakagitwika bagaseka bakanezezwa nuko Bibiliya ziri gushya. Abo bantu babaho. Hari n'abakristo bajya bakora ubugoryi bakagenda bakagura amakorani bakayatwika. Ibyo bintu bibaho. Erega isi gibahisha ibintu byinshi. Nibutse n'aba bantu badukurikiye ko ibi biganiro byose twagiye dushyira ku ma YouTube mbivugiye no kuri Nkunda Gospel hari nibasiba iki kiganiro Nkunda Gospel yihangane na YouTube izabisiba. Oya nawe ta. Gwese none umenye iherezo ry'ibi ngibi byacu ntaho byanditse. Oho mura namaroba byumvishe yashobora kutagira ubwenge babikuraho. Yo ntatekereza arumva ariko ntatekereza ni muhumure ariko uko byaza kose natanga amakuru kuri bashewe bibareba nabo nabise. Urumva icyo ushaka kubabwira ijambo ry'Imana ry'ukuri ryavuzwe YouTube izarikora. YouTube ni yabande se ni abene data bahara hirya nyine b'abanyamerika. Kuki TikTok bayikuyeho bayimereye nabi. Urakoze. Nuko ari y'umushinwa. Harya si y'umushinwa? Niho kabisa n'abatangiriye ni wanyiraye. Urakoze. Rero mwige kubana
n'ubutumwa bwiza kuruta uko mubwumva abantu babuvuze. Bibiliya ntizitangiye zihenda. Narakubonye uri muri conference shyigikira Bibiliya. Yashyigikira Bibiliya. Ubu ngubu rwose ubwo nubwo abantu mbona batagishaka gutanga amafaranga ariko rwose ayo gushyigikira Bibiliya bayatange. Nshimiye umushehe Imana imuha umugisha, ariko nayo yaramwituye nubwo izakomeza kumwitura. Akamuha n'agakiza. Amaze kwakira agakiza, yakiriye agakiza bidasubirwaho. Ndacyamwita shehe ariko ntaheruka mu musigiti. Yatujyana gusenga, yaguriye abantu Bibiliya 300,000. Bibiliya 300, sorry. Ni Bibiliya 300. Agura n'izindi Bibiliya 70. Izi nini ziguki, imwe igura 60,000. Ari shehe. Ariko nabo abana be babaga Palestina, Imana irambwira ngo mubwire ngo imuhojeje amarira. Bari bagiye gupfa. Noneho yahamagaye abana ngo baze guserebura. Urumva igitangaza Imana ikora. Baje muri celebration, Palestina iterwa iryo joro. Arangije arambwira ngo mbonye ukuboko kwa Kristo. Tujya duha abantu Bible tukagira gute, ariko njyewe narekeye aho kubwira abantu bo kuri social media ngo nimudutere inkunga dufashe abantu runaka, kuko nabonye birabatokoza, bituma batongera no kuvyuhinga. Oya, bakunda abantu babesikoroka. Reka mbivugire hano rwose, mumbabarire. Oya, ku ijwi ry'umukanguzi babyumve, babyumvire kuri nkunda rwose. Abantu bakunda abantu babi. Kuri pe, sinzi ikintu kiri mu mutima w'umuntu gikunda inkuru mbi, gikunda umuntu mubi, kitamenye icyiza ngo kijonjore, kimenye n'ikindi. Niko umuntu ateye. Tekereza ko abakristo badashyigikira Bibiliya. Nibura ngo banatange inkunga. Ni ikibazo. Hari umuntu wigeze ambwira ngo ashaka gutanga Bibiliya, akagura Bibiliya 10, ariko ambwira abantu nzazimushyirira ku gikongoro. Kubera. Kwecyo banje gupresiza abo bantu. Maze ko turi intumwa za Kristo muri rubanda, na rubanda ruhita rubona turi intumwa zabo muri rubanda. Bahita babona twabaye intumwa za rubanda. Naramubwiye nti byihorere wizohereza ahubwo bame. Narazibaguriye nzishyira kuri kuriye ziragenda. Ndamwane si ngombwa kumpa amafaranga. Uzi impamvu abebikoze, uzi kondisiyo yari yashyize kuri ayo mafaranga, ariko kuko twari turi muri mu gihe cyo gutanga Bible, twaraziguze turazitanga. Tuzitanga atabigizemo uruhare, kuko iyo tuvuze ngo turi gutanga Bibiliya, hari abantu batabyumva, uretse ko nibo bantu twahaye Bibiliya tutabigishije. Ubundi abantu duha Bibiliya tubategurira amasomo y'ibyiciro bitatu. Tubategurira Bibiliya, tubigisha igitabo ibi bitabo bitanu bya Mose, turabisamurayizinga tukabibigishaho, tukabigisha ibitabo by'ubuhanuzi n'isezerano rishya. Tukajya twabona kubaha Bibiliya bafite notion y'uburyo basoma Bibiliya. Rero Bibiliya gucika kwayo ni intambara ikomeye ubukristo bugiye guhita buhura nayo. Muhite mufatira ku bantu bayibwiriza, umuntu uzayisoma bizaba itegeko. Ikintu Bibiliya ivuze, ikintu Amerika ivuze gihita kibitegeko, ni ijambo rishyirwa mu bikorwa by'umwami. Rero bakristo nshuti z'umusaraba, namwe bavandimwe babwiriza butumwa bashumba, mufite umwanya wo kubwiriza ijambo ry'Imana. Ni mumenye ibyo tubwiriza, tubikore nk'abasahurano. Imana ibaho umugisha. Ubwo nk'abasora bikorwe vuba vuba? Yego. Ubundi igihe gihuze urakiba. Babyumvise. Urakoze. Ubwo n'utayifite ayigure ayabayibitseho. Yego. Cyangwa nizicibwa tuzanazitanga. Hita utekereza iki kintu, niba muri Amerika hari Bibiliya zari buveyo, mu gihe Sena iri kwiga kuzica zizasohoka. Icyo kintu hita ugitekereza. Niba hari ibihugu byemerana na Bibiliya byemerana na Amerika bifite amacapiro ya Bibiliya, Amerika nibivuga zizaba zikiza. Umuntu uzakora icapiro rya Bibiliya azaba arwanyije itegeko rya Amerika. Umuntu uzazisohora azaba arwanyije itegeko rya Amerika. Noneho hari ibindi bintu badukoreye byo kurwanya Bibiliya bizamo kudufasha, ariko by'igihe gito. Application byo kuduhiza soft Bible. Awe soft Bible ntiziba updated.
none se abantu bakoresha application nda kugira ngo mbasobanure imikorere ya application gato cyane katube nka WhatsApp urabizi ko ari igihugera akubwira ngo mu minsi 14 iyo WhatsApp nuta updating iravaho kandi ko kwa minsi 14 yashutera bikoruka bona yavuyemo akaba nta numuntu wayisubiza batanje ku update yes mutekereze none igihizi bibiri yazacu zo muri telefone bazahubwira ngo mbere y'iminsi 14 cyangwa 13 hari version cyashyiri buze y'ibiri uri gukoresha n'utara updating urabura byose uzagira uturetse ku updating no ku updating none se ugiye ku updating iki ko rya jambo ritahindutse ko urakoze ko ritahindutse ni igi kiri ku updating n'igi kiri ku updating no amasho none bongeye mugiye kuzasoma ubona n'amashusho ni igi ki ni iki uri ku updating mu byukuri none twongera ikindi cyakabiri reba amapubusite bacishaho ntugibona ko bacururizamo uri gusoma bibiri ukabona baracuruje uzarebe ko hari aho bihurira n'ijambo ry'Imana niba bibiri abayifashe bakayigira nk'intebo ifata product zabo bakayikwerekera muri bibiri ni igisobanuro cy'agaciro baha bibiri ubundi zirazakwezi kuba ziri ad free yes namatangaza cyane namatangaza gacamo ibiganiro byacu kuko hari nayo bashyiramo rega hari nari ingenzi rega namatangazo natanyura muri ibi biganiro tujye tuvugisha ukuri hari n'ikintu kitinjira none se iyo mutujujemo aya mads ntimuhembwa tujye tuvugisha ukuri sibyo nta kantu kaza kandi se irivuga butumwa ryo ku social media risaba amafaranga buri kantu kose gutega mugera hano na amafaranga internet na amafaranga igikoresho na amafaranga ni ngombwa rero ngo amafaranga abinkingi cyo kugira ngo rivuga butumwa rikora oya ni iri muri moteri rwose ikomeye cyane urakoze kandi ntuzabwira abakristo ngo ni mudutere inkunga bara yatwimye urakoze noneho rero simbareze sina nabaduhaye ndashimye ariko nyine abaduhaye imana ibahubuye ntabwo turi gusaba ntamu turi gusaba ni uburyo bwo kugira ngo twumvikanishe igitero yes uburyo abakenewe igitero ubukuyeho mu gihe ukoze icyo gikora imana ibahumuge cyane mutumishe dusa nkaho tugana ku musozo hari ikintu abantu babaje ariko ndifuza kukibaza muri buno buryo ubuse tuvuga ku bintu bya Israel umuntu abaje atari kubura igihe kukimuvuga ku byahandi kukimuvuga ku bya Israel niki kandi wanyu ngo bimeze gutya ngo bavuga muri bino bya mu karere kacu k'ibiyaga bigari n'ano mu burasirazuba bwa Afrika bavuga zino ntambara niki ati zo kuki ntacyo mvugaho ese ijambo ryo ntacyo mvuga umukristo akakora iki dushobora kuba tutarabikomejeho ibiganiro byashize uyu munsi rero ndifuza ko tukibaze muri rusange iyo dusomye bibiliya n'uyu munsi na science ubwayo yego ibizi neza ko ubwenge burenze cyo ubwenge karamano ubwenge yaba muri fizika mu buryo bwa bwose bwatangiye muri Afrika muri Egypt yego amateka arabizi ntiyana bya cyane na science yose nibi by'ubuyobokamana ni cyane n'abajya bavuga ati Yesu ashobora kuba yaravugiye nko muri Ethiopia cyangwa muri kandi buranagende mu bantu bemera ko afite mwisano n'abirabura noneho nimujye no muri bibiliya muri busanga kirya gihe cya bibiliya cy'ibyo tuba dusoma Egiputa tuvuga twanavumye isa nk'ari no yari yakoroneje cyangwa se yagengaga birayo ko kugira ngo umuntu abe umusuhuke cyangwa se abe umwimigrant muri icyo gihugu nuko icyo gihugu kiba kimutegetse cyangwa se cyamutwaye urumva niba barabaye abaretwa muri Egiputa urumva imbaraga Egiputa yari ifite icyo ushaka ko tuvugaho ni iki rero Bibiliya ni ikivuga kuri Afrika cyangwa se mu buhanuzi ejo hazaza ha Afrika izi ntambara izi kudeta ibitubona ni iki bicura iki bizatugeza kuki nkurikije aho iminota igeze y'ibiganiro icyo kintu tukibarije kure ku buryo kugisesengura kiri buze gutwara ikindi gihe kirekire ariko reka mbanze mbabwire iki noneho kugira ngo abantu tubagire wowe isanzure iminota yo rwose numva n'ibiganiro bitwari kubikora ariko isanzure ugisobanure cyangwa ukivugeho niba ngombwa niyo byayo isaimwe n'icy'amasabiri noneho mu buryo kwishyiraho twabigena uburyo byakurikiyeho tukabisona n'abantu tukabikata yego hari ikintu mugomba kumenya ubundi Afrika Imana yivuzeho byinshi kandi Afrika ni umugabane w'isezerano ry'Imana yego urimo ububyutse
Afrika uyu munsi niho hari umuriro Imana izarahurira kuri Israheli. Twebwe tunafite ubuhanuzi, reka twerure ko agakiza kazakwirize gaturutse mu Rwanda. Oh yes. Yego. Uvuye muri Afrika noneho yose ugeze mu Rwanda. Ahazaturuka ababwiriza butumwa bazakongeza isi ubutumwa bwiza. Wow. Kandi n'uyu mwanya urebye n'abantu bari mu bihugu bidukikije tuvuga bumvura ururimi baviewing amachannels menshi y'abanyarwanda muri gospel. Icyo ni igisobanuro ubwacyo gihagije kumvikanisha ko mu Rwanda hari itara ry'ubutumwa bwiza. Murakoze. Icyo kora teoloji y'Abagiriki yigishije nabi Egypti kugeza ubwo uyu mwanya ubwo uyu muntu ngo wamunye Egiputa gaturamvumye ahita yumva umuvumye. Kubera iki? Abanyegiputa bakoronije Abisiraheli nkuko Turikiye. Oya, nkuko natwe twakoronijwe n'Ababiligi Abisiraheli nkuko umubirigi yadukoronije. Ariko the great Alexandre yohereza abagabo mwita base butangirose bajya muri Israheli babaye nk'abakora remise yibanga n'ibigaragara batwara ubwenge bw'abanyegiputa bahisha ibikorwa abanyegiputa bakoreye Abisiraheli. Egiputa bayibuza ubwigenge bwayo, Afrika bayikoma mu nkokora bayikuraho imbaraga. Ariko uyu munsi haba Burayi, haba Aziya, haba n'indi migabane, nta hantu hari abakristo nko muri Afrika. Icyo mukimenye. Simvuga ngo Kristo yarahageze ahahungira gutyo gusa, hageze n'intumwa za Kristo muri Afrika. Matayo niwe wabwirije ubutumwa bwiza muri hano muri Ethiopia. Ni Matayo intumwa ya Kristo. Aha muri Afrika twinjiye mu isesengura tukaganira. Abisiraheli bahahungira baza bari muri koloni y'Abanyamisiri. Burya ntabwo bahaje bakoronijwe nkuko twigishwa ko twakoronije ubwoko bw'Imana. Ntabwo baje bakoronijwe byaruhungiro, baje bahunga inzara, baje basuhutse. Hari ubuhungiro bwa bene Yakobo. Ariko iyo teoloji itangira yerekana ko Egiputa yakoronije Abisiraheli. Ntibivuze ko bahageze. Ariko umuntu wese wasomye Bibiliya iki kintu arakizi ko Egiputa Yosefu yayijemo aguzwe, yagurishijwe na bene se bamugura n'Abishimayeli, sibyo? Abishimayeli bamugurisha n'Abanyegiputa. Akoranye uburyo Abanyegiputa bari bakomeye. Abanyegiputa nibo bari bafite empire ikomeye, nibo bari bafite ubwami bukomeye bunakungahaye mu myubakire, umubare no mu bumenyamuntu, sibyo? Astronomy natangiriye muri Egypti, ibi bumenyi bw'isanzure, sibyo? Ni Egypti ko batangira gutwara amato, ibi bintu by'indege bitaranaza, burya bagenderaga ku cyerekezo cy'umuyaga. Umuyaga wahuha werekera uburengerazuba, bakamenya ngo ubwato burajyamo bwerekeye he, bagashyiramo igitambaro gihindura icyerekezo cy'umuyaga, bakamenya ngo baragenda gutyo. Bari n'abahanga batwaraga ubwato mu ruzi. Uruzi rutemba rwihuta bakarutwaramo ubwato, bagatagitinga ngo niba uruzi rugenda gutya baratambika ubwato kugeza ubwo buzajyaho bushaka. Bari abahanga cyane ku rwego rukomeye. Kugeza ubwo n'uyu mwanya abantu ntibazi ibuye ryubatse piramide ryarateruwe n'abandi. Ntibazi ryarateruwe gute, ntibazi ryaranagezeyo gute. Kuko bari bafite communication iteye ubwoba yo guterura ikintu kiremereye mu buryo bworoshye na Babuloni yubakwa. Itafari ryaho ryagiraga metero eshatu. Kandi uyu munsi dufite ibyuma bibiterura n'iki byose, ubona ko hari uburyo bugezweho bwo kubikora, ariko
bakari butaranaza buriye icyo gihe ntabwo ari buhari nta kandi nari yamabuye ntibaza aho yavuye nubwo twabona ibyo byuma biterura aya mabuye ntibazi ngo yaturutse he ngo yacukuwate kandi bari iwabo rero icyo nshaka kubabwira ni iki twafashe Afrika nkaho bavumwe uyu munsi umuntu usa nkanjye abantu bari kundeba kuri izi mbuga turiho kuri Nkunda Gospel cyangwa Ijwi ry'Umukanguzi mwashyizemo akayobe nge ndi igikara mwashyizemo akayobe ngo mukeshe amashusho yanyu bajye baguza isura yawe koko noneho impamvu mbivuze ni iki umuntu usa nanjye iyo ari kumwe n'umuzungu turangarira umuzungu yego Bobi yubatsemo icyizere baduha kubizera yubabonye ubona ari umuntu urangaje wamubona ukabona ni umuntu w'igitangaza umwirabura uretse abantu bamaze gusobanuka ubonye umuzungu amubonamwe amafaranga n'ubu ngubu ku buryo benshi babonye umuzungu yatanga uti mani kubera iki tuzi ko ari bo bakize ariko ubukire bwabo buturukahe muri Afrika nkonkiriwa rero nakubwiye ngo aho twaba tuhaturutse kure kugira ngo abantu babyumve misiyolojiza ubuyobokamana umbabarire bwahereye muri Afrika Yosefu ajya muri Egiputa ntabwo yagiye ari umukristo yagiye afite inzozi none aba bantu barantuka yagiye afite inzozi ariko zasohoreye he muri Egiputa ni inzozi za Yosefu zasohoreye za Yosefu zasohoreye muri Egiputa bene nyina batangira kwikubita imbere y'Imana bayubahishijwe na Yosefu cyane ubwo ni hehe muri Egiputa ubwo ubuyobokamana buriyo nta buhari burahari isezerano ry'Imana rirasohoreye n'urucabana Imana yarahakoreye mbere yuko Nebukadineza ahishurirwa Imana Farawo niwe wayimenye yabanje kumwe yes nimvuga Farawo ntabwo ndi kuvuga Neko simvuga Ramusesi ko abafarawo ni umuryango Bibiliya itubwira igihe cya Potifari Yosefu abaye umuka Potifari akashaka kumufata ku ngufu katubwira Ramusesi umuhungu wa Neko ikatubwira na Neko bose bita abafarawo Farawo utaramenye Imana winangiye yanze kubaha Imana himye ngo mwami utarigeze kumenya Yosefu ariko nubwo atamenye Yosefu yarazi ikigega cyubatswe mu gihugu kubera ubwenge bw'Imana muri Yosefu asibamwe Imana kugira ngo Imana yisengwe nicyo cyatumye akubitwa Imana iravuga ngo ubwo utashatse kumenya ugasiba amateka yanjye reka nkunangire n'ubundi wanze kumenya hari abantu bajya bashyira urubanza ku Mana bakavuga ngo Imana n'ubundi ngo nta kintu Farawo yari kumenya ntacyo yari gukora Imana yamunangiye umuntu wabaye akahebwe Imana iramurekura kugira ngo imwigaragarizeho nicyo yakoreye kuri Farawo noneho duhita dufata uwo muvumo wa Farawo tuwambika Afurika yose tuwambitse Afurika abamisiyoneri baza kutubwiriza ntibatubwiye Imana yakoranye n'Abisirayeli muri Egiputa n'amateka ya Egiputa ntimuyazi uyu munsi tunabajije abantu ngo ku nyanja itukuraho abantu bambukiye n'abantu bazababwira ngo naha barababeshye ayo mateka barayasibye si hariya hejuru mu ihembe rya Afurika arahirya gutya siho hari inyanja itukura niho hari yari imutse se iyo ntibihinduka bakoze ariko aho bambukiye nyirizina ari umugezi uhorera ntabwo bahemeranaho niyo bapresheje bakahababwira ubwo ni igitabo cy'umwanditsi runaka mu wamusomye bakabwira ko ari uko byagenze icyo gitangaza uburyo cyakozwemo nitureba abanyegiputa bambutse muri Isiraheli baragabana bafata ubutaka nabo barabyaye baba muri Isiraheli niyo mpamvu mujya mwumva hari abantu baburana ngo Yesu n'umwirabura reka ako nkaveho hari igihe nzaprodinga icyo kiganiro cya Dr. Rusa
ariko bisobanura uretse ko Yesu umwirabura na Yesu umwisiraheli nta numwe nkeneye muri aho nkeneye Kristo nk'impano yavuye mu ijuru kamuhabwa nk'umwami n'umukiza inkomoko ya Kristo nyine muri Afurika ari kuvuga uburyo nyine ari umwirabura ego none rero nshuti z'umusaraba Afurika ntabwo ari ikuzimu Egiputa si ikuzimu afite ibyo hashushanyaga nk'uko Babuloni bishushanya afite ibyo hashushanyaga nk'uko Ashuri hashushanya hanyuma abamisiyoneri baza kutubwiriza bari bafite Bibiliya n'imbunda babwirije ijambo ry'ubugingo banica imibiri yego abandi baje bazana igitugu kubera iki umwirabura yari ameze nk'uri mu gihano ubugira iki bwaraduharnye izo histoire ntizigishwa mu mashuri kuko ntabwo bashaka kuzivuga ariko ibyabase butangirose ni ndutabizise teoloji ntirwa yifashisha amabibiliya yabo zase butwa gite ntizirirwa zifashishwa amashuri twigase sibo baya kreye ubuyobokamana ariko nshimiye imana ko bashyizeho ishuri ry'iyobokamana ariko ntabwo ari bo baduhaye umurongo w'iyobokamana rero waba umwisiraheli waba umunyarwanda waba umuyuda waba umugiriki wabandi dufite Kristo utagira inkomoko mwisi nubwo afite aho yavukiye ariko Yesu nemera ni Kristo wavuye ku mana azanywe no kuducungura ubugingo bwambara umubiri kugira ngo umubiri w'igitambo ubugingo bukureho urupfu buduhe ubuzima bw'iteka mane baho umugisha atukiri kuri icyo ngicyo ndashaka nsomera abantu uyu murongo nawe nda uwumbye umfashe kumva uko nawumvise ni mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri ku murongo wa gatanu ni igice kivuga uburyo umwuka wera yamanukiye intumwa ariko ari umurongo nasomye mu minsi yashize urantangaza kandi ntekereza ko rwose bibiliya ni nako kuri bibiliya ni ibyahumetswe n'Imana nta n'ikinyoma kirimo umurongo wa gatanu uvuga ngo muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru ayo mahanga hari n'igihe uyasoma ugahita wumvisha abarokora ibintu bavuga igihugu cyose cyanganaga na Isiraheli muri teoloji yaturutse mu Bisiraheli bakigisha nk'abadayimoni harimo Egypti harimo abamedi harimo abaperesi twibutsa abantu ko uyu munsi peresi ari muri Iran medi kaba muri Iraq komeza usome hepfo urumva n'abamedi ko bari bahari nabo bari ku bantu buzuye umwuka uwo muri rubaye abantu benshi baraterana batangazwa no kumuntu wese yumvise ba bandi bavuga ururimi rw'iwabo barumirwa bose baratangara bati mbese aba bose bavuga sabanyagariraya none se iki gitumye twese twumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire tukirana abantu bumve bamenye ko ni ikinyarwanda ngo cyari kirimo kandi turi abapariti n'abamedi n'abanyeramu n'ushaka witsa n'abatuye Mesopotamia n'Mesopotamia n'ubundi ni ukuva India kugera kuri Egypt ni Kapadokia ni Ponto no muri Asia ni Furagia ni wose no muri Egiputa no mu gihugu cy'Libya giherereye ni Kurene n'Abaroma n'Abakisi n'Abayuda n'abakomeza n'abandi benshi babakomeza ariko n'abarabona n'abahe ariko uyu munsi barababwira ngo abamedi n'abadayimoni ngo imyuka y'abamedi n'abaperesi kuko ariko bashatse kubisetinga nyine ntidushobora kumva ko medi ari igihugu ibyo hari icyo babikoreye se cyangwa hari icyo bari bagamije niba utumvikana n'umuyuda ariko mutangazwe nuko dufite Bibiliya uyu munsi ikoreshwa nk'intambara nk'igitabo cy'intambara ese icyo kintu mugifata mute ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana murifata mute iyo riri gukoreshwa nk'igitabo kigomba kurwana si igisobanuro cya pozisiyo mwabonye mw'icyo gitabo nonese mubitekereza mute iyo Amerika yicaye ikavuga ngo tugiye gukuraho iki gitabo
yakuraho se kitagize uruhare kubaho kwacyo. Mutumije dukomeje dusa nkaho dusoreze kuyo twavugaga, bivuze ko bizagera igihe noneho n'ubwigenge tuvuga n'iki n'ubuhanuzi tuvuga bikagera igihe Afurika ikongera nayo ikaba ikintu cyubashywe, umugabane wubashywe n'iki kwi n'ubwo bubyutse bukongera buka kurwanya Bibiliya bizatuma Afurika ikomera. Kubera kuko ifite abantu benshi bamurikiwe n'umwuka bidaturutse ku nyandiko gusa. Bafite Imana nk'ubuzima. Ibyo bizayikomeza bituma Imana iyiho ubudahangarwa. Noneho ubwo budahangarwa buzaturuka muri Afurika buzaba umuriro ukongeza ibindi bihugu. Afurika izongera imenyekane, cyo mu kimenye ko nitwe twisuzugura, ntitugira ireme ry'uburezi. Ibintu byose tugira tubyirefera ahandi, kandi nyamara ababikora ari abiwacu. Hari ibintu buriya mutazi ko ibikoresho byinshi by'ubuhanga bikorerwa mwiza bikorwa n'abirabura ariko bikorewe iwa bandi binakoreshejwe iby'iwacu. Ejo bundi hari abantu bari bari guhihwisa, nibyo mba numva kuri imihanda, yuko kimwe mu bishobora kuba ngo byaba bigiye gutera iriya kudeta yapfubye muri Congo. Ngaruko Congo yatanze kiriya kirego kirega ruriya ruganda rwa Apple kurama iPhone yuko abiba ari amabuye. Nubyo gutyo numvise gutyo ku mihanda. Congo yatangiye kwibwa kera, nishaka yirindira abaturage ariko amabuye yo ntiyashobora kuyarinda. Icyakora yashobora kurinda umuturage ariko ntiyashobora kurinda ibuye. Sibyo. Buriya njye mfite ibintu byinshi nibwa ndashoboye kurinda. Nahamagara n'abanjye bakitwa ibijura ibisambo muri byo. Wahamagara? N'abanjye. N'urugero inzu yanjye yahiye. Aho kugira ngo bazimye bakiba ibyo mfitemo. Nahamagara n'abanjye nkabwa nti mwitwarira ibyo mushaka aho kugira ngo bitwarwe na rubanda. Okay. Congo rero ni kwimeze. None se uretse na ruriya Rwanda rwa Apple, igisasu cyakoze mu ntambara y'isi ya kabiri cyakozwe mu ibuye rivuye muri Congo. Ubwo se uri kumbwira ngo kandi bo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi n'ibyo bisasu n'izo mbunda zose baracyazikura. None se uretse n'ibuye Ubujapani bwacanye imyaka ingahe umuriro wa Congo? Bukura muri Congo bujyana iwabo. Bukura muri Congo bujyana iwabo. Kawucanye imyaka ingahe? Uretse n'icyo, hari imisozi iri mu bihugu runaka yubatswe mu mabuye bagiye badaha barunda tu aturutse muri Congo. Ibyo byose si igitangaza. Sibyo, barabizi ko bashaka impamvu. Ubundi ushaka kwiba umuturanyi umuteza undi muturanyi. Igihe bashyamiranye winjira mu mazu ya bombi, udashoboye kurinda iwe araharangaza nyine. Ubundi umuntu wese ugiye gutongana Bobo akenshi ntasiga afunze. Umuntu uhuruye ntasiga arinze ibyo avuyemo, ahurura yiruka. Hari umuntu wigeze aduha agatekerezo k'ahantu intambara yateye mu gice runaka, umuntu yaryamishije umwana yiyegereje ikibwana cy'imbwa, yumvise igisasu gikubise ahita afata ikibwana cy'imbwa gitera mu mugongo ariruka. Yagize ngo ni umwana, agira ngo ahetse umwana araguruka. Ageze yari giye kumva yumvaho urusaku ruturije, yumva akabwa ati bwa arebye asanga yahunganye Nyarubwana uruhinja rukiri mu makubu. Rero hari n'abantu nabo bahurura na Nyarubwana uruhinja ruri mu makubu. Ari n'umuntu nabonye muri komenti wanditse ngo tuza amateka ya handi ariko ayiwacu ntituyazi. Ayiwanyu iyo tuyavuze turayazira, niyo mpamvu tuyahunga tukavuga yakure bo ntibatwegereye. Ariko si uko ayiwanyu tutayazi. Rose iki kibazo kiri muri Congo uyu munsi cy'iyi M23 n'abantu bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda bari kugabanya imipaka byatejeho ikibazo gatoya mu gihe cy'abami cy'imipaka. Kandi ntugire ngo nabyo ni igihano bari baduhariye. Wagize ngo ubutaka bw'u Rwanda bwagiye atari igihano baduhariye, ni igihano.
uziko giri usinyerera iki kibazo yakivuzeho wari perezida wa Tanzania yakivuze avuga ati abanyarwanda bagumyeyo ni bagumana uburenganzira bwabo kuko basigaranye mu butaka bw'iwabo none barabakubise ngo nibagende bajye mu gihugu bavuga ururimi rumwe ariko basize ubutaka bwabo ariko ikintu nkunda iyo uri kurwana n'umuntu ufite icyo ahomba aritanga kuko afite icyo ahomba iyo baba abanyarwanda bari gutaha iyo baba abanyarwanda ubutaka bari batari ubwabo iyo bakurikira ururimi gusa ntibakurikire n'ibyabo bari gutaha ariko kandi aho bari gupfa sinaho hari ubwo butunzi bari kugira baretse bakarya bose bagasangira ariko bizarangira habayeho barikanizasi ubwo ni bizarangira bakase imipaka ubundi bushyashya icyo cyo mukemere kizaba icyo kizaba no mu icyo kizaba kizeguza n'abantu muri UN kizatuma nibihugu bimwe bikomangana ariko aba bantu bazabona ubwigenge nk'ibyo tujye tuma ngo bya Zanzibar ngo bifite abayobozi babyo n'abasitesi aba bantu bazabona ubwigenge mutumishe reka dusoreze hano twavuze ingingo nyinshi zitandukanye kandi ntekereza ko wenda aho tugarukiye hari ibyo abantu bagiye bakuramo gusa wenda nk'umwanzuro cyangwa se dusoze uragira icyo uvuga dusoza ariko abantu bamenye ko ibyo byose byabaho ari ibimenyetso by'ibihe n'ibigomba kurushaho gutegura umugeni cyangwa se gutegura umukristo kugira ngo ategereze kugaruka kwa Kristo cyangwa se ategereze n'imperuka ategereze n'iyo manda muri we yumva yiteguye ibimenyetso byo rwose nta gisigaye imyuzure turayibona ejo ndi horabibonye byabaye muri Dubai intambara ngizo kandi Imana yari yabitubwiye abantu babyibuke yari yatubwiye ngo igiye gukoresha ikirere nk'intwaro hasigaye ibindi bintu bibiri hasigaye igihugu kigiye guterwamo ibikoko bataramenya bitazwi nubwira kabiri igihugu giterwamo muzabona ibisimba runaka bizaza nk'icyorezo nubwira kabiri ibyo byo nibimenyetso bizatangwa n'Imana hakaza ibindi bimenyetso bimeze nk'intambara by'amavirisi azaterwa mu mamashine yanyu ya telefone ya mashine ibintu byose mufite by'ikoranabuhanga bizatakwa ibyo twebwe tubifite nk'ibimenyetso abantu dukunda kubana ku ijwi ry'umukanguzi Imana yaduhaye urere igenda ibiduha nka urere ibinyujije muri ndese bitangiye ibinyujije ku ijwi ry'umukanguzi binyujije ku ijwi ry'umukanguzi niho bibera urumva kiriya cyararangiye twebwe twigeze twasengera imvura Imana iratubwira ngo mwe gusaba imvura ahubwo musengera abantu bazakira ibiza kuko imvura ni nyinshi abantu bari ku ijwi ry'umukanguzi barabyibuka itubwira ngo igiye gukoresha ikirere mu buryo nk'intwaro ihora uburakari bwayo byari bihari sibyo ibi byicibwa rya bibiriye byavuzwe mbere iby'ubutinganyi byaje mbere kugeza ubwo nababwiye nti ndabikarabye sinzabivuga kuko igihe tugiye kubivugamo tuzabizira tubivuze mbere tutaratangira kubizira ibi by'amashuri mashya ya teoloji turabibabwiye by'amashuri mashya yo kuvugurura abantu bafite ubumenyi mu mashuri ya bibiriye kugira ngo batangire kutwigisha ibya bibiliya cya ubwo mbese ni amashuri azaza n'abasanzwe barizwe bakajya kongera guhugurwa ariko gitangaza kirabaye ni uko bapudetinga nka za aplikasiyo twavugaga ni uko bapudetinga kandi utazabyemera ntazaba yemerewe kwambuka umupaka nk'umumisiyoneri cyangwa umubwiriza butumwa ibihugu bizabima amaviza sibyo ikindi abanyafurika bari ku migabane runaka iburayi na Amerika nahe umunyafurika agiye kugira icyangiro umuntu muri bo w'umunyafurika uduteza amatwi uri muri iyo migabane ufite ubwenge yubakaho yavuye ku rutahari yubakaho yavuye ku rutahari kuko ubuhungiro buri iwanyaho mwasize
kurutaho muri uri kugira ba diaspora se ntabwo navuze mu diaspora nivugiye mu nyafurika ijambo nkoresheje ryo ni ngewe navuze mu nyafurika oya mu diaspora ntekeza bisobanura mu nyafurika cyangwa mu nyarwanda umuntu bahanze simbizi n'umushinwa uri mu Rwanda no mu diaspora iwabo yego katwivugira abanyafurika bari muri ibyo diaspora iwabo urumva mwubaka iwanyu mugwiza ubutunzi wanyu hari ibindi kuko umunyafurika hari ahantu bagiye kuba nk'igitutsi birukanwa murakoze byari ibyo cyangwa hari ibindi biremereye musize inyuma akindi kidasanzwe hanyuma ubutumwa nabagezaho ndagira ngo mbabwire iyo mwumvize intambara zose intambara ziri politike intambara z'ibihugu runaka zose zituruka mu buyobokamana habanje iziyobokamana bitwarwa nabi abantu bagenda bava mu iyobokamana bagenda basigarana inzigo n'inzika hanyuma bananirwa kubana muri izo nzigo n'inzika barahorerana intambara ziravuka niyo mpamvu nsabye umuntu wese w'umwemera mana ba kurwanirira imana n'ukwemera iby'imana igushakaho no gukora icyo imana ishaka kuri wowe kurwanirira imana si ukwica si ukwishyiramo uwo mudahuje ukwemera ubwo butumwa reka mubahe muri iyo nzira hanyuma ndabivuga nitonze umuntu ushaka kurwanirira imana ufite ishyaka ku bwa Kristo nakora icyo imana ishaka akora ibyo gukiranuka kandi aho gusabira abandi amahoro ubaha amahoro ntago kurwanirira imana ari ukwica uwo mudahuje kwemera cyangwa uwo kwanga uwo mudahuje kwemera cyangwa uwo mudasangiye idini ikindi nsoza bibiliya burya uwishe intumwa aba yibujije kugera aho yatumwe umuririmbyi yaravuze ngo nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe kandi mu byiza imana yavuze byose nta kiruta kwa nkunda bibiliya yandikiwe twebwe ni kataloge yacu ni igitabo kigena imyitwarire yacu kikatwereka ibizaba kuri twe kugica no kugikuraho wenda mu kiganiro gikurikira tuzababwira ibiri mu gitabo bashaka ko ari cyo gikorwa igitabo ibitabo bitanu bya Mose kubera icyo ari byo bikenewe kandi nabyo biravuga ibihura n'isezerano rishya wenda tuzakuramo n'ibigaragaza iri sezerano rishya riri guhinyurwa tuzabikora mu isezerano rya kera ariko bagendereye umukristo bagendereye umukristo ahuri rero ba muri Kristo ukora ibyo agakiza kandi ikiruta byose niwumva hari umukristo mwene se uri gutaka ashonje mugaburire niwumva hari urusengero ruri kubakwa niyo waba utarusengeramo rwubake abantu nimushaka imirimo muzibukirwaho ni igihe cyo kudodesha amakamba Imana ibahe umugisha kadusoze n'isengesho Mana turagushimiye uri Imana yera uri Imana y'urukundo uri umukiza wacu ibiganza byawe ntacyo byigeze bitwima ni iriba ry'amazi tuvomaho ni isoko duhahiraho tukanyurwa n'umwambaro twambara tukaberwa ni inkingi twegamira tugakomera ni inzira tunyuramo tugashyika ni umugongo uduheka ntiturire ngo duhogore izina ryawe nirishimwe uri Imana yacu yihariye ukora ibyo ugomba gukora turanyuzwe kandi ubwo utaragakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yacu natwe tunejejwe no kuba ubwoko wirongeye tubisenze tubishima kubwo umwami wacu Yesu Kristo none n'iteka ryose amen amen ijwi ry'umukanguzi